Nshuti bavandimwe bavandimwe mwese muri mu Rwanda mu Burundi n'ahandi hose bumva iki Kinyarwanda cyangwa indimi zijya gusa n'Ikinyarwanda ndabaramukije. Uyu mugoroba nk'uko mubibona ndi hamwe n'umushyitsi ari we Bwana François Mutuyemungu mukunze kwita komanda. Ndakuramukije komanda we amakuru y'iminsi. Koze cyane nanjye baramukije mukomere kandi mbashimire kuba mwadutumiye kuri radio ya La Voix de Grarac. Akaba ari iby'agaciro kuba tugiye kubana namwe muri uno mugoroba. Urakoze cyane kandi nawe kuba wabonye umwanya ukava mu makarito wari urimo, makarito kandi adufitiye akamaro twese, ukaza kwifatanya n'abakunzi ba radio televiziyo Ijwi ry'Ibiyaga Bigari, La Voix des Grands Lacs, kugira ngo tubaganirize turebe aho amakuru ageze areba u Rwanda, igihugu cyacu n'ibihugu byo mu karere. Insanganyamatsiko rero ni ndende, niko nabivuga, ariko ndagira ngo mpere kuri aka ka video umuvandimwe wagashyize kuri YouTube ye. Ambabarire, nagashatse ahandi ndakabura, ariko kadufitiye akamaro twese. Ni ukuvuga ko ndagira ngo umbwire icyo ugatekerezaho, reka ndebe ko nabasha kugashyira kuri partage tukagasangiza bagenzi bacu. Mumbabarire rwose, nk'umunota umwe turaba tubigezeho ariko ntakabona ra, ariko ndayibona mu munota umwe. Ndabanyibonye, reka ngashyireho nitaza yose. Mumbabarire, ariko ndakora ibishoboka byose kugira ngo tuyirebere rimwe twese kandi n'ijwi ryumvikana neza. Ngako iyi niyo yari ya nyuma bari bagiye gukora kandi igasozwa barangije umugambi wabo. Kuri jyewe, iyo Habyarimana adapfa, nk'uko mubibona ni ka extrait kagufi nabanye kuri East Africa Daily ba Jean Paul Turayishimye. Jean Paul, ndakuramukije, uzi ko nkunda gukurikira ibiganiro byawe kandi tunyuzamo tugasa n'abagurana ibice by'ibiganiro byacu. Ubwo rero ndagira ngo mutege amatwi, ahangaha haravuga Perezida Habyarimana, avuga n'Abanyarwanda muri rusange, ariko cyane cyane Abatutsi bari mu Rwanda umunsi indege ya Perezida Habyarimana araswa. Reka dukomeze tubyumve. Akaba ariwe wayihagarikiye. Byashobokaga yuko nta muntu wari kurokoka, byarashobokaga, ariko umugambi bari bawuzi, ariko ntago bari bazi uko ugomba kubahirizwa gukorwa. Icyo bari bazi ni uko bagomba kwica Abatutsi, ariko mu buryo bwo kubyihanganira no kubikora mu buryo sisitematike kugira ngo basoze nta urokotse, nibyo batamenye uko byakorwa. Ahantu rero nagira ngo tuhatekerezeho, ni mu Kinyarwanda, ntabwo ari ururimi rw'amahanga. Uriya mujenerali yabivuze mu rurimi rwacu, ariko abivuga asa n'ushakisha areba hasi, ateshaguzwa mu by'ukuri, kuko ibintu yavuze ni grave. Muvandimwe Mutuye mu ngoro, ndagira ngo usobanure, usesengure ariya magambo ni make, ariko tangira usesengure, nanjye nakunganira tere ko Abanyarwanda bakumva neza icyo bishatse kuvuga. Ijambo ni ryawe. Murakoze Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney.
ibi bintu biteye ukwibaza. Turimo turibaza urwego cyangwa igipimo cy'abajenerali bacu dufite, kuko ubundi umuntu bita umuntu ugeze ku ipeti rya jenerali, ubwo abo bose tuba tuvuga ba senior officers, ni ukuvuga kuva kuri koloneli kuzamura, burya speech cyangwa ubutumwa cyangwa amagambo ukoresheje ashobora kugira impact haba ku gihugu haba muri sosiyete, cyane cyane ko aba ari abantu dufata ko aba ari abantu bari muri cadre politique, kuko buriya mu general ni umuntu uri ku gipimo cy'uko ashobora no kuyobora igihugu. Kubona umuntu nk'uriya akabwira Abanyarwanda ati Habyarimana yagombaga gupfa kuko iyo adapfa Abatutsi bagombaga gushira, uhita ugaruka ukabona ibi bintu birimo bitambuka mw'ino minsi, aho twabonye uriya ambasaderi umwe w'Umubiligi, aho w'Umubiligi niba ntibeshye cyangwa w'Umufaransa, aho avuga ati ibi byose biba jenoside bavuga, umuntu bita Paul Kagame yabigizemo uruhare, niwe ahanura indege ya Habyarimana. Ibintu ukabona ko batangiye gusa n'abagenda barwana nabyo, kuko nk'uko uriya mugabo yavuze nawe aribaza ati Tudabor uwatangije jenoside n'uwahanuye irya ndege, ninde wahanuye irya ndege? Ni Kagame. Uyu jenerali rero araza kuza kubwira Abanyarwanda kugira ngo bumve ko Habyarimana yagombaga gupfa kubera ko ambwiye adapfa, ngo noneho wowe yaza kuba ariho ngo nta mututsi wari kurokoka. Ibi bintu twese turabizi ko atari byo. Ntabwo twigeze tubona umuntu uta Habyarimana afite urwango rw'abatutsi, kuko nikibigaragaza uyu Gatama, uyu jenerali Gatama ikakabizi neza ko umuntu uta Habyarimana yari yarasigasiye umuntu bita umwami Kazi Gicanda. Ni ibintu bizwi, ntabwo Kagame yigeze aza gusura Gicanda ngo asange yaramwambuye imirima ye, yaramwambuye ibyiwe byose, ahubwo par contre umuntu bita Kagame yaza gusura nyirasenge asanga umuntu bita Habyarimana yaramuhaye inzu ya leta, yaramuguriye imodoka Stout, Toyota Stout yari yaraguriwe na Habyarimana. Ikindi kiyongeraho, Habyarimana yahaga umuntu bita Gicanda cyangwa tuvuge ngo ingoma cyangwa ubutegetsi bwa Habyarimana bwahaga Gicanda litiro 300 za esanse buri mezi atatu. Byumvikana ko hari na allowance zindi bamuhaga. Ibi byose ukabona ko mu by'ukuri iyo ashaka kujya kuvuga ibintu nk'ibi ngibi ashaka kwerekana ko Habyarimana yangaga Abatutsi cyane. Aha ngaha ndagaruka, noneho tubanze dusasire iki kiganiro, tubanze turebe ni ryari twavuga ko mu bantu bari inshuti za Habyarimana, inshuti za Habyarimana twari tuzi twese, mwari muzi nk'umuntu nka hirano kwabo ba Rwigara bose batungiye kwa Habyarimana, aba ba uyu uwo bita Ntazikwakwa, aba batungiye kwa Habyarimana amabiliyoni, abo twita bakatabarwa abandi bose, aba bari abantu b'inshuti za Habyarimana bajya kwa Habyarimana rwose batakomanze batagize gute. Kuvuga ko umuntu bita Habyarimana yari yangaga Abatutsi, kuko iyi context yabivuzemo ni ukuvuga ngo iyi jenoside mubona, ni nko kuvuga ngo iyi mubona iyo Habyarimana badapfa noneho nta na kamwe kari gusigara. Ariko twaza kugaruka inyuma tugasanga Habyarimana inshuti ze za mbere zari Abatutsi. Ibi tubibonera uhereye kuri nyirasenge wa Kagame, aho yari afite inzu ya leta, Habyarimana yamuguriye imodoka Toyota Stout, kandi banamugenera bon de commande za essence buri litiro 300 buri mezi atatu, izo zavaga muri mini trap. Iyo uno ukagaruka ukareba no mu zindi nzego zose ukareba uko ibintu byari bihagaze, Habyarimana ntabwo yigeze yanga Abatutsi, bazamubeshyera ikindi kigeze ku Batutsi nibo yagiraga, ahubwo iwe par contre burya Habyarimana ashobora kuba yatinyaga nk'abanyenduga kubera wenda impamvu runaka, kandi byumvikana kubera ko mu ihirikwa ry'ubutegetsi muri za 2023 hari amakosa yabayemo, byumvikana. Ariko kuvuga ko Habyarimana yangaga Abatutsi na Kagame ubwe arabizi, kuko iyo yaza gusura nyirasenge yasanga nyirasenge afite Toyota Stout yaguriwe na Habyarimana.
none se yaza kuba yanga abatutsi kuki yari kumugurira iyo Toyota Stout kandi akanamikinga ashobora ko iyo modoka itazigira ibura essence essence yavaga muri bigaragara ko icyubahiro cya gicanda inguma uko zakabayeho zose zakomeje kugenda zibisigasira yaba no kwa bakayibanda ntabwo bigeze bamukoraho bya byo byose turabibona kandi kuko bamuganise nabo baparemi hutu bumva bose bari bafite abagore b'abatutsi ariko aba bantu bari bahunze bo kubera ko ikibazo bari bafite ari uko uruzinga ubutegetsi bagomba nyine kubigoreka kugira ngo berekane isayidi yindi kuko abo baparemi hutu bavuga baba barangaga abatutsi ntabwo bari kuba bafite abagore b'abatutsi bari kubashorerana na bene wabo kuki abo bose barimo parimi hutu hafi ya bose bari batunze uhereye kuri bakayibanda bari afite abagore b'abatutsi ikibazo cyari kiri ni abafashe ni abambuye abandi ubutegetsi ari naho ngira ngo tuze kwinjiramo cyane ikibazo cyo mu Rwanda ntabwo ari ikibazo cya mo ntabwo ari ikibazo cy'aho warongoye ntabwo ari ikibazo cy'aho washatse ikibazo cyo mu Rwanda cyagiye gikurikirana bitewe n'abambuye abandi ubutegetsi nidushaka twe kubitangirira muri mirongo irindwi na gatatu cyangwa za mirongo itanu icyenda hariya dusubire no ku rucuncu icyo gihe byari hagati mu batutsi aho nyirakuru wa Kagame uwo bita Kanjogira yateje intambara yo ku rucuncu afatanyije na basaza biwe bakabaye na Ruhina Nkiko bakagenda bakihererana umwami bakihererana uwo bita Rutarindwa bakamwica bakatsemba n'icyo bita abanyiginya bakabamaraho ahi naho jenoside ya mbere tuvuga izwi iri mu mateka yanditswe jenoside ya mbere yateguwe n'umuntu bita Kanjogira kandi Kanjogira bamanuka ugasanga ni nyirakuru wa Kagame niho byatengiye biva aho ngaho hatangiye urundi rwango rwavutse hagati y'abanyiginya n'abega aho turimo turavuga urwango ruvahe ngendaga ko mbereke ko urwango tubona ntaho ruhuriye n'amoko abantu bitwaza kuko dusubiye mu 1898 ubwo habaga iriya jenoside yo ku rucuncu uriya Kanjogira na basaza be bakabaye na Baruhina Nkiko bakora jenoside bica abanyiginya batwaye ubutegetsi iyo nzigo yaragumijira iramanuka biraje bigeze 59 ubutegetsi burahindutse bufashwe n'abahutu ikibazo ntabwo cyari abahutu ikibazo cyari abanse ubutegetsi ziriya ndatwa aho bariya batutsi agatsiko k'abatutsi kari gafite ubutegetsi mu gihe cy'imyaka 100 ariko niyo mvuze mu gatsiko k'abatutsi ntabwo nshatse kuvuga ko ari abatutsi bose kuko no ku rucunshu inyuma nta mutu wari urimo ku rucunshu nta batutsi barimo bahanganye buri gihe ubona ko hari abagatsiko k'abantu runaka bumva ko ari kampara bagomba kwiharira ibyiza by'igihugu ntihagire undi muntu uzareba kibaye nibwo mwaba muri mu bwoko bumwe ibyo niko tugenda tubibona abantu natwe tumaze kwisobanurira ibyo tuvuye ku rucunshu tugeze hano 59 59 ikibazo cyahabaye ni uko hari abavuze bati ntabwo bishoboka ko dushobora gutegekwa n'abagaragu bacu ntabwo ibyo bishoboka abaja bacu badutegeka gute baragiye byumvikana ko hagiye abakomeye gusa ariko abatutsi basanzwe babayabaye barasigaye nyuma yaho ariko batangira kuza kuba ibibazo byateje akaga ariho twagiye tugira birya bitero by'inyenzi birya bitero by'inyenzi byabarukiye biriya nabyo byateje ibibazo bikomeye cyane aho bagarutse baza kwica bamwe mu bantu bari bakomeye baba abahutu cyangwa abatutsi bashyigikiye iriya revolusiyo cyangwa se no mu bahutu bakomeye ariho haje gupfa mu basecyugu izo ni intambara z'inyenzi 1923 zirya nizo zazanye ibibazo bikomeye kurusha ibindi kubera ko baje batagetinga bamwe mu bakomeye mu bahutu memu n'abatutsi batabakurikiye icyo kibazo kivutse nibwo haje kubaho none ikibazo kigaragara ariko nabwo nanone tujuru gitewe na ba bandi babuze ubutegetsi bagifite inyota yo kugira gufata ubutegetsi again ikibazo ntabwo ari abahutu n'abatutsi ikibazo kiri hagati y'abambuye ubutegetsi n'ababufashe tukazamuka 73 naho niko bimeze 73 naho turimo turavuga abanyenduga n'abanyagitarama aho hantu nta mututsi wagaragaragamo ikibazo cyari gihari 73 nta mututsi wari urimo aho twarimo tuvuga ikibazo cy'abanyenduga n'abakiga nanone tugarutse aho ngaho ikibazo ni iki ni aba bandi bari bari ku butegetsi babwambuwe n'abandi bantu runaka icyo ni ikibazo kiri tukaza n'ubu ngubu
kuri FPR aka kanya ibyo tuba tureba cyangwa ntagara abahutu n'abatutsi. Ikibazo mu by'ukuri ni uwacyubakiyeho kubwo abahutu n'abatutsi kugira ngo yigerere ku butegetsi. Nkuko mubyibuka intambara itangiye 1990 byumvikana cyane hari mu zagomba gutaha utarabyemeraga, ari nayo mpamvu abahutu benshi cyane benshi cyane bahagurutse bakanashyigikira izo nkotanyi ziteye vuba ati abatutsi ni bene wacu bagomba gutaha. Ni nayo mpamvu za PS zavutse, niyo mpamvu za MDR zavutse n'andi mashyaka yandi, abo bose bashyigikiraga ko bari abatutsi bari hanze bagomba gutaha kandi mu cyubahiro nk'uburenganzira bwabo. Nkeka ko mu banyarwanda barenga 70% bemeraga ko byanze bikunze bariya bantu bagomba gutaha, kandi cyabigaragaje nuko bashyigikiwe muri za MDR muzika aribo bantu bavuga ko aribo babambuye ubutegetsi ariko bo bakabipininga ngo abahutu, ariko siko biri. Buri munsi ikibazo kiba kiri agatsiko k'abantu bato bari ku butegetsi babwambuwe n'akandi gatsiko gatoya, noneho kugira ngo bashake support hanze muri rubanda bakabizana mu by'amoko kugira ngo noneho bagire iyo comfort zone yo kujya kurevandika ibyo bashaka kugeraho. Ibi bikaba byina tubona ko mu by'ukuri uyu muntu nari nshatse kubisasira cyane nyuze kure cyane kugira ngo tugaruke twerekane ko uyu muntu General Gatama mu by'ukuri ibintu yavuze ibyo avuga ngo bazajya bavamo nk'inopfu. Nkeka ni n'ubwa mbere namubona mu biganiro mbwirwaruhame, ariko buri muntu avuga ikimurimo kuvuga ngo iyo Habyarimana adapfa yemeye ko aribo bamwishe. Ikindi cya kabiri kuvuga ko Habyarimana yangaga Abatutsi byo aho dutwemberetse ko yabeshye kubera ko niba ari umuntu wafashe neza umuntu bita Gicanda byanze biko, ari nayo mpamvu Kagame atajya akunda kuvuga Gicanda. Kagame ntimujya mumwumva avuga Gicanda. Kandi ikindi kigaragara Habyarimana ko atahaga Abatutsi ni uko umugore wa Kagame ubwo yatahaga na se murefu Imana yabahaye Eden Garden ba ihoze ari ya Ngirumpatse Matayo aracuruza, abantu bari muri Kigali bari bakuzemo gakeya barahazi. Yaje kugenda baje kujya za Nairobi nyuma inkotanyi ziri hafi gutera kubera ko bari bafite amakuru. Ariko mu by'ukuri ubundi umuryango wo kwa murefu ntabwo ushobora kuvuga ko Habyarimana atabo bane kubera ko banavuye i Burundi yabahaye capital. Ikindi kibigaragaza ntabwo murefu yavuye i Burundi wenyine, buri ibi n'abanyarwanda bagomba kuzajya babimenya. Hari uruganda rwahoze hariya igikondo hariya hahoze hakorera Somirwa, noneho Habyarimana ahereza Mutangana, Mutangana ahindura uruganda rwa Voluta Super. Aba bantu barabizi bose kuko buri abantu ubwo Burundi bwirukanaga bamwe mu mpunzi babashinja ngungu n'intatsi z'abanyarwanda birukanye abantu batatu, birukanye umuntu bita Murefu, birukana umuntu bita Mutangana, birukana n'umuntu bita Manyembwa. Umuntu bita Manyembwa bamuha kuranguza byeri za Nyamirambo no mu mujyi hariya ari Nyamirambo. Undi muntu bita Mutangana bamuha ruriya ruganda rwa Voluta Super ahita akora hahozemo Somerwa ariko ahita ahinduramo Voluta Super. Umuntu bita Murefu bamuha Eden Garden. Abo bari Abatutsi batahutse bavuye i Burundi kandi Habyarimana yashyikirije uburyo bwo gukora n'imibereho. Bigaragara ko hariho connection hagati ya Habyarimana n'Abatutsi pempoti n'abagabo bari hanze. Nicyo kigira kibigaragaza ngo nk'uwo abantu batatu bari bakomeye mu bucuruzi bwo mu Rwanda kandi batabutse nk'impunzi: Manyembwa, Mutangana na papa w'umugore wa Kagame Murefu. Abo bose ni abantu Habyarimana yahaye ubuzima, n'ubwo wenda bamwe baje kumuhinduka reka tubifate gutyo. Ibi byo tukaba tubibona wabyongeramo no muri mu byo twabona uko ibintu byaremeze kwa Habyarimana Abatutsi barisangaga kurusha n'abakiga bene wabo. Ndakumenyesha ko ntabwo ari ukubabeshya n'iki, abahungu ba Habyarimana barahari cyangwa abana ba Habyarimana barahari banyomoza. Abatutsi barisangaga kwa Habyarimana kurusha abakiga bene wabo. Wari uzi ko kuriya abansekarije bagiye kwa Habyarimana babasakaga ariko katabarwa agiye kwa Habyarimana yinjiraga ntabwo atakumanza. Aba bose abo bitaga abantuza uyu wari directeur wa electrogas bamwitaga
Katabarwa. bakatabarwa bariya bari inshuti ziwe. Nibyo bikwereka ko ibintu twagiye tureba tukabona ko mu by'ukuri aba bantu baciye muri humye abanyarwanda bashyiraho rido y'amoko, none twareba ibyari inyuma y'irido. Ariko mu by'ukuri tugiye kureba uyu Gatama ibyo yavuze kuvuga ngo Habyarimana ngo aza kuba hari nta mututsi ngo n'umwe wari gusigara, ibi ngibi nawe arabizi ko ari ipfunwe ry'uko bamwishe bagateza ibibazo byose. Urakoze cyane. Hari icyo utavuze, ni uko Jeannette Nyiramongi waje kuba Madamu Kagame niwe wajeraga Eden Garden, yarahakoraga akakira abakiriya, akakira inshuti abavuye Bujumbura bakaza, abavuye Uganda bakaza bakayijyamo. Nta wigeze amukoraho na rimwe, yari inkundwa akaza mu mirimo yakoragamo no mu miryango yose bari bafitanye umubano. Navuga nko kwa ba Husi, Jean Husi uriya bishe muri 1994, nyine bo kwa Kajuga, uriya muryango wo kwa Kajuga babanye neza cyane cyane, ariko ku buryo ndetse Jean Husi ndumva hari aho yigeze no kugera yishyurira Nyiramongi amashuri. Ariko si cyo cyatumye njyewe ndagira ngo tugaruke kuri iriya mvugo yo kuvuga ngo we Perezida Habyarimana adapfa ngo Abatutsi bari kwicwa ari benshi. Mu by'ukuri kubera ko uriya mujenerali arabizi, azi ko nyine aribo barashe indege, ni nk'aho yabwiye Abatutsi bo mu Rwanda, kuko ikibazo kirahari cyo. Niba turi mu minsi 30 yo kwibuka, ni uko nyine baravuga bati Abatutsi bakorewe jenoside n'iminsi bigiye kuba imyaka 30, iyo jenoside ibaye nako bibaye imyaka 30. Ariko iyo tutagira icyo dukora ngo Habyarimana apfe, Abatutsi mumenye ko mwari gushira, nimutugire intwari rero mudushimire, kubera ko twarashe Perezida Habyarimana n'abundi mwari gushira. Abapfuye ntimukongere kubaririra rwose, kuko nitwe twabikoze. Abacitse ku icumu nitwe twatumye muticwa, nicyo ashaka kuvuga. Ntitwirirwa tubivugaho byinshi, ariko umuntu wese uzi ikinyarwanda abyumve. Mu kiganiro natanze ubushize nigeze kubivugaho, njyewe mu kwezi kwa munani nagiye kwa Kagame, iryo jambo Kagame yararivuze, kwari abantu batanu, hari Kagame na mama we kecuru tugiye Jeannette yari atarataha, hari n'uwitwaga Miko patron wa Telecel, hari n'umuprofeseri wari warahungiye muri Congo yigishaga Kinshasa muri universite, nawe yari amaze gutahuka ariko agomba gusubira i Kinshasa. Kagame arabivuga, aravuga ngo buriye tuza ngo tukishora ngo tuje kujya muri government ngo twaza ntacyo tubanje gukora ngo bari kutumara. Ni exactement amagambo uriya mujenerali niba ari Gatama amaze kuvuga. Barabizi, bazi ko babikoze, ariko kugira ngo noneho babirishe babizamukireho, bavuga bati nitwe twavanyeho Habyarimana kugira ngo mudashira, turi intwari, nicyo gituma turi intwari zayo. Iyo sije wenda twaba tuyiretse tuzabigarukaho, kuko ni ikintu gikomeye cyane. Ari amagambo arakomeye, njye nayumvise Kagame ayavuga bimuva mu kanwa ke, nabitanzeho ubuhamya kenshi. Naho ibyo wari uvuze bya gicanda uvuze ni ukuri, kuko hari ikiganiro mperutse gukora mu cyumweru gishize mvuga ukuntu Kagame yuhuye tante we nyina wabo gicanda kugira ngo ave mu Bubiligi bidatinze ngo bitazaboneka nabi ko adahari. Ngo gicano naguma mu Bubiligi bizaboneka nabi, biboneka nabi kurinde. Mukecuru ararwaye bari kumuvuza, ariko akabwira kati mucyure natahe, nadataha sinzongera kubafasha. Ejo ngiye kubona hashize iminsi ibiri mbona Bizimana akoze ikiganiro yerekana igipapuro cy'amafuti abeshya. Ngiye kuza mubaze neza ngo ni ababiligi,
mbabura nta muciye mu ijambo ngira ngo uhatsindagira aza kumvikana kuko ugarutse yamubwiye gutanga atazagareka nabi ariko niki cyateye bari abagabo ba Kigali ko konyo bizimana yerekana ngo igipapuro ngo cyabwiraga tante we ko ngo agomba gutaha cyangwa bakamudeporuta ku ngufu kiriya gipapuro why now kubera iki ubu ngubu sibyo se kuki yabivuze maze iminsi ibiri nkoze ikiganiro cyose kuri kesi ya Gicanda kuko ndabizi byari byabakozeho cyane hashize iminsi ibiri ntanze ikiganiro cyanjye abariho minisitiri witwa ko ari minisitiri w'ubumwe ngo agiye noneho kuvuga ukuri ku rupfu rwa Gicanda kuki ntabwo nari nzi ko ateze kuzakorera disikuru kiriya gipapuro kandi ukuntu yakivuze nacyo aravuga ngo kiriya gipapuro ngo ababiligi bagihaye Gicanda mu kwezi kwa kabiri muri 1994 ngo ariko ngo kimuha deadline kivuga ko nyuma y'ukwezi kwa gatatu agomba gutaha kuko batazamwemerera kubona viza arabeshya ntabwo ari byo umuntu wese usabye viza agomba gutegereza ko bayimuhaye Gicanda ntabwo bari bayimwimye definitivement bari bamubwiye ko igihe cya viza kigiye kurangira noneho mu gihe kati n'abariya nababwiye batanze ubuhamya n'abandi banyarwanda benshi bafashaga Gicanda igihe yari arwariye i Buruseli mva mu Bubiligi bari gushaka viza nshya kandi Ababiligi bari babyemeye nibwo Kagame asaze ngo Gicanda natahe ngo nadataha bizaboneka nabi hashize iminsi barasa indege ya Perezida Habyarimana uriya mujenerali Gatama nawe niwe wari Gatama ati iyo tutabikora nta mututsi wari gusigara ku isi nguko ukuri uko ni ukuri ni ukuri ni ukuri kuki binteye kwibaza wa mugani muri pozisiyo mwari murimo mu Bufaransa bari ambasaderi mu Bufaransa ibyo ari byo byose Gicanda ntabwo ari umuntu muto cyane ku buryo ibyo utabimenya memu na ambasaderi wundi mugenzi we bari mu Bubiligi nkeka ko ibyo ari byo byose wari ufite amakuru kuriya mukecuru oya uretse n'ibyo abantu bampaye ubuhamya nk'uko nabivuze mu kiganiro cyanjye n'ubu barahari bari kwa kati Kagame amubwira ati mukecuru nataha ava aho ngaho kuko nahaguma bizaboneka nabi kubera ku zihe mpamvu ese kuki Perezida Kagame niba koko yarababajwe n'urupfu rwa nyina wabo ni kuki ko ari umubyeyi we ni kuki atigomwe ibyo yari arimo byose niyo zaba ari impamvu za leta ngo ajye mu mihango yo kumwibuka akohereza Jeannette wenda koko yari aziranye na Gicanda ariko ntabwo yari umukobwa we Kagame ni umuhungu we kuki atagiyeyo eske ziriya seremoni zo kwibuka Gicanda zari ziteganyijwe nazo zabaye nyuma y'ikiganiro nari maze gutanga kandi nzi ko i Kigali ngo bari bakoze amanama bavuga bati biriya bintu ari kuvuga ntabwo ari byo bizatutera ingorane habaye coincidence ebyiri organiza seremoni zo gusura imva ya Gicanda no kumwibuka mu ruhame ibintu bitari bisanzwe bikorwa by'umwihariko no kubona Kagame atajyayo kubera ko ntashobora ntabwo yahakandagira ubwo mbivuze wenda muzamubona yajyanye le fleur kumva ya Gicanda ubwo tubivuze mu kiganiro kuko Kagame ibyo tuvuga byose arabireba kandi akabivanamo ingaruka ze zimufitiye avantage ariko reka tugaruke kuri uriya mujenerali nako nawe tumushyire ku ruhande dukomeze ikiganiro cyacu amagambo yavuze ni amagambo akabije kuba mabi ni amagambo akomeretsa imiryango y'abishwe muri buriya bwicanyi bwo muri 1994 n'abandi bose ntabwo ari abatutsi gusa reka hapfuye abanyarwanda benshi cyane kubera iraswa ry'indege ya Perezida Habyarimana hapfuye abahutu benshi bari basanzwe bicwa n'ubundi mbere ya 1994 ariko muri kiriya gihe Perezida amaze kwicwa hapfuye abandi bahutu benshi kuko FPR yaraprofise ikagenda nyine irimarima kuko Kagame avuga ngo tuza
ngo tukaza tutabanje kugira icyo dukora. Icyo bakoze ni ukwica Perezida Habyarimana no kurimarima Abahutu aho bagendaga bafata hose. N'ibyo nta bindi. Nagira ngo rero dufate indi suje kugira ngo kuko hano iwacu butangiye kwira, iwanyu haracyari kare, ariko rero kandi akazi dukora n'aka rubanda ni akacu twese. Muri iki gihe rero indi ngingo ivugwa cyane ireba u Rwanda, kandi nzi ko ari wowe specialiste wabyo rwose, ni ibireba intambara u Rwanda rufite n'igihugu cya Congo, ibitero u Rwanda rugaba kuri Congo bakoresha ingirwa M23, noneho kandi cyane cyane n'ibitero batangiye kugaba ku Burundi bitwaza ko ngo Abarundi ingoma nako guverinoma ya Evariste turayishimiye ko ngo yaba igiye gukora jenoside yakorewe ngo bari gutegura jenoside y'Abatutsi. Iyo nkuru warayumvise François Mutuyimungu? Dutangiye Burundi twese dusanzwe tubizi neza ko kuva 2015 nyuma y'uko i Burundi havumbuwe iriya nikeri, nyuma y'uko Ababiligi babonye ko nikeri igiye kuzacukurwa n'Abashinwa ndetse n'Abarusiya, bahise bakora ku mwita Kagame. Kagame akashaka kuba umukomisiyoneri kuzajya ku yicukura. Bagamera ikintu yahise avuga, yavuze ati hariya ngomba guhita mfata ubutegetsi hashyiraho guverinoma izatuma nshobora kuyikoreramo kugira ngo ariya mabuye, dore kuri ya mugabo bigeze ku mabuye y'agaciro yararyohewe cyane ku buryo aho ari hose amunukira. Ubwo yateguye kudeta irarata, imaze kurata ngo ibibazo by'ubundi n'u Rwanda bitangirira aho ngaho, ku buryo turimo tubona ko izo ntambara 2015 Kagame yakomeje kugerageza kugira ngo tere buriya ibitero byinshi cyane byagiye biburizwamo. Hari amabatayo menshi cyane yagiye akubitirwa i Burundi, bamwe bafatwa amateka barafungiwe hariya mu mpimba i Bujumbura, ku buryo noneho mwe ino minsi iyi ntambara yindi itangira Abarundi bari babizi neza cyane ko bagomba kumenya ko kubera ko Kagame yahise afungura Red Tabara hariya muri Sud Kivu muri ya misozi ya za Minembwe, aho nabo bahise batangira gucungira aho hafi ku buryo bagomba gucungira umutekano ngo kugira ngo batazaterwa batunguwe. Iyo ntambara irimo ko nubwo itavugwaga ariko noneho biza gukarira aho mwabonye ko ubwo Kagame noneho yarongeye kuactiva M23 cyita rusange M23, ariko tubizi ko ari amburera Kagame RDF yinjiramo hariya, uwashakaga ko RDF iri hariya, hakaba Kongo yari ifitanye yasinye amasezerano n'u Burundi ko bashobora bagomba gutabarana. U Burundi rero guverinoma ubundi ikaba yahise yohereza abasirikare bajya gukoma mu nkokora cyangwa gukora gufata mu mugongo Kongo kugira ngo bafatanye iriya ntambara. Abarundi rero bakaba barazamutse bakajya ku mirongo y'urugamba cyane cyane hariya muri za Masisi, niho hantu ubona ko aribo bantu bahagaritse muriri cyangwa umurindi ziriya ngabo za RDF zari zifite, bamanuka bayerekeza muri Capitale Mondiale di Corta, ari naho iriya ntambara objectif yayo yari hariya. N'abagiye bakurikirana gufungwa k'umuntu bita wayoboraga hariya Mwangacucu, birya byose bifitanye ahantu bigiye bihurira. Kagame mu by'ukuri intambara Paul Kagame yari yateye hariya akaba ari kubera ibirombe bya Rubaya hariya yari atagishobora cyangwa abonaga ko atazongera kubigeraho ukundi, kandi aribyo bimutunze. Abarundi bamaze kujya hariya bitwaye neza cyane ku buryo ku nshuro zose RDF yagiye igerageza kumena ku mirongo y'imbere y'Abarundi, bagiye bahabwa isomo rikomeye cyane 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 kubona ko Abarundi bageze muri kariya karere ka za Masisi, biraborohera cyane kuharwanira kubera yuko uburyo bwo gukora bumaneko cyangwa intelligence biraborohera cyane kuko
indimi ni zimwe hariya, ni igiswahili, ni ikinyarwanda, ni ikinyarwanda ni bimwe. Ku buryo rero Kagame na RDF we bagerageje inshuro nyinshi cyane gukandira, ariko bagasanga Abarundi ni intakte, kandi impamvu nta yindi ni uko imirwano y'Abarundi na RDF ni imwe, kuko ni abantu banyuze mu bunyeshyamba kugira ngo bagere ku butegetsi cyangwa bubake n'icyo gisirikare, kubyo za taktike zose Kagame akoresheje hariya muri Masisi bari Abarundi bahita babwira ngo barababeshye, utwo mwadukoresheje iki gihe iki n'iki, izo ni nimero cyangwa ni epizode zatambutse, ntacyo mwazitubeshyaho. Niyo mpamvu ubona ko amanyanga yose y'urugamba Kagame akoresheje muri Masisi hariya bigoranamo cyane, kubera ko ubona ko kuri nivo y'igisirikare cya rebelio, ubona ko n'Abarundi nabo bafiteho intera iri imbere cyane ikataje. Uko kubona ko rero noneho Abarundi aribo batumye objectifu principal yari Rubaya, kandi Abarundi nibo bubatseho iriya mil igi Rubaya ku buryo badashobora kumeneramo, akariyo mpamvu batangiye gushaka ibintu byose byakwanduza isura y'Abarundi. Muri uko bijya gutangira ko batangiye bavuga ngo twishe Abarundi 500, twishe Abarundi 1000, twishe Abarundi 900, kugira ngo barebe ko bateza ikibazo i Burundi, habeho political problems, donc atangiye kubaho ikibazo kiri politike, ba bandi bari b'i Bujumbura batari de gauche batangire kuzamura ijwi bavuga batabana bacu magwa muri Congo, ariko twari tubizi ko yari guerre médiatique bari barimo, ariko mu by'ukuri ubundi ku rugamba nuko byaba babiterwa nuko Abarundi bamereye nabi ku rugamba hariya za Masisi. Ibyo byakomeje kugenda bigaragara cyane ko uko ingabo z'ubundi zitwaye neza hariya muri Masisi, ano mvuga ngo ya ntambara Kagame yashakaga i Burundi ubu ngubu barimo bararwanira muri Congo muri Masisi, ari naho wibuka umuntu bita Mubaraka Muganga yigeze kuvuga ati twebwe izo ntambara tuzatuzirwanira iyo. Nibyo koko intambara z'u Burundi zagiye hariya, ayo mpamvu abwira ngo buriya muri Masisi ntambara zimwe zihabera ni ibihugu birenga bitanu, ubu noneho hiyongereyeho na Sadeke birarenga birindwi, birimo bibakwereka ko mu by'ukuri iyi ntambara abayibona mu tuntu duto twaba amakenga bavuga hari inyanzare baba bibeshya cyane. Na makenga ubwe ntabwo azi proje n'igitabo cy'iyo proje bazaniye Kagame ngo asinyeho, ntabwo amakenga yari ahari, kuko amakenga yari ibereye hariya muri zana kivara aho bari baratwaye afata impungure, ntabwo nawe yabonye bamuhamagara bati ngwino uvuye ku izo mpungure. Episode yayo mu 23 ya kabiri iraje, proje ya kabiri yayiraje, ngwino tugende. Niko byagenze rero, ukabona ko mu by'ukuri ibintu byo gutangira gushaka kudestabiliza u Burundi, Kagame na RDF batinya u Burundi kurusha uko barimo gutinya Congo. Na Congo ntiboroheye, ariko u Burundi bwo barimo baragutinya, kubera ko ikintu kirimo kigaragara cyo Abarundi uburyo Kagame yabatekerezaga abatezaho irya ntambara abafatiranye mu gihe bari muri ambarigo, mu gihe bari muri crise politique za 2015 hariya, urabona ko kuba tarashoboye kubadestroy kubabangamira muri cya gihe bari muri faiblesse, ntabwo nkeka ko azaza kubishobora ubu ngubu. Noneho ubona ko bamaze gukomera, Abarundi baratunguranye cyane ku buryo abantu batazi nibyo baje kuvuga ngo basenga cyane umuntu waje kuyivuga ngo basenga cyane ngo niyo ntacyo ufite ngo hari igihe ugera muri shop ngo ugasanga ngo Imana ngo cyangwa undi muntu yarangije kwishyura. Abarundi ubu ngubu bahagaze neza, militairement bahagaze neza, politically bahagaze neza, urebye imibanire yabo na Amerika bahagaze neza, para raporo nuko Kagame wose ari we wari kwibera kuri Amerika, ariko ukabona ko aka kanya Abarundi bahagaze neza mu buryo bwa politike, wareba no muri geopolitiki Abarundi bahagaze neza, nta kibazo bafite, amafitanye ikibazo nawe uriya mugabo wa Kigali. Karimo kubona ko mu by'ukuri ibyo barimo bashaka ni uko barimo kubona urugamba rwo muri Congo rubaziye, kandi batarimo kubona uburyo bazarwana, bagashaka kugira ngo base n'abayobozi burari bafungure front cyangwa badistabilize u Burundi, noneho ingufu ubundi bwoherezaga muri Congo zibe zihagaze bazishyizeho akadomo gakeya cyangwa bazigabanyije, kubera ko nabo batangire kwitekerezaho. Kubera ibyo rero mu bintu by'intambara bikunze kubaho cyane, iyo ubona ahantu hari ingufu noneho bikagusaba ko ufungura ahandi
kugira ngo mutatanye byibuze hahandi biru bari bikonsantrega cyangwa hari ingufu nyinshi mube muhumeka namwe. Ibi byose ukabona ko ariko ari ibintu turimo tureba mu by'ukuri, ariko ibi byose akaba ari babitewe ibi byose byo kwataka ku Burundi no kubuteza ibibazo byo turabizi babateje mbarigo muri ka kagambane Kagame na ba Louis Michel ni ibintu tuzi cyane, ariko ibyo byose barabirenze, ariko nyuma yo kubirenga bavuyemo ikintu gikomeye. Niyo mpamvu ubona ko Burundi ntibujegera, ntibavuga n'ibirata ntibagira gute, ariko barimo barakubitira DF muri Masisi ari imfunira ku buryo perte yaba muri perte zimene cyangwa se ari abasirikare bagwa ku rugamba ari ibikoresho bigakoreshwa bigenda bitakara. Bigaragara ko mu by'ukuri RDF ya Kagame ibangamiwe n'u Burundi, ariyo mpamvu ubona ko Burundi bahora babuvuga baburirimba. Ejo ni mwabonye ko bavuga iby'imihoro, ariko biba by'imihoro mu by'ukuri twaje gusanga n'abakomando ba RDF iriya exactement iriya forme yayo video zirabona nzayikoheza uyirebe, aho RDF arimo kwitoza abakomando bari bayikoresha mu kujugunya muri objectif, kwa kundi bafata itabro bakashyira bakashyiramo uruziga, noneho ubona ko abakomando bafata urya muhoro nyine nkuri abavuga bakawusuka bakawishyira muri objectif. Noneho mwabonye ko n'abasirikare ba RDF babatumirije ubushoka ushoka barabufite, ariko ibi byose nkeka ko iyo barimo kuvanga imihoro cyangwa ibiki byose ngo barimo baritoza n'imihoro n'iki, nubwo batangiye kugira ko hagiye kubaho noneho ya ntambara aho tuvuga ko hazabaho physical fight, bazavamo ibyo gupiro bya pironaje byo gukoresha litirari n'iki. Bigaragara ko FARDC na Wazalendo ndetse na koalisiyo bagiye kwinjira muri faze yo gusunika RDF, kandi ibyo noneho ni ukuvuga ngo hagomba kuzabaho combat direct. Muri combat direct hari aho bigiraho habaho combat kora kora, niko babyitaga abakora igisirikare abizi kuturusha, icyo gihe hakora izo nkota ibiki byose ibyo bakoresha ntago bitureba. Abategura ibisirikare ku mpande zombi bose batumiza ibintu bimwe, ubwo RDF bazatubwira iyo bategura abasirikare babo niba batabategura no kuzakora komba kora kora, cyangwa uvuga ngo aho habaho intambara aho abantu barwana aho imbunda zitagikora hakora noneho intwaro gakondo, ibi byose tuzabibona. Ibintu bimwe tumatubwira tubona ukabona ko bari abagabo nubwo barimo kubibatera ukaba ukabona ko bashaka kugira ngo rero babanze bagabanye imbaraga, kuko babona ko ingabo z'u Burundi hariya muri Congo ari cyo kibazo cyane gikomeye, bakaba bashaka kuvuga ati dufunguye fronte ya baringa tugafungura i Burundi, ubundi bagasa n'abikanzemo bakikonsantra ku gihugu cyabo hariya muri Congo twaprofita tukaruhuka noneho tugategura intambara. Uko ubona ko imigambi yose bapanze muri Masisi izira ngabo z'Abarundi zagiye zibakoma mu nkokora, zibona ko ku munzani ku gipimo kiriya ntambara iri harebera muri Masisi, ubona ko RDF itashoboye kumetriza strategi n'imirwanire yabari y'Abarundi. Par contre bari Abarundi bametriza imirwanire ya RDF, ako aribyo nkeka ko aribyo urimo kuza naho ibyo kuvuga ngo genocide yakoze ngo mbona ya prebazi guri imihoro n'ibiki byose. Ntabwo nkeka ko abatutsi b'Imasisi aribo beza bagomba kujya kwicwa baretse ab'i Burundi, kandi ikigaragara cyo mu by'ukuri ese ubundi ko bamaze iriya myaka yose ko ntawe bari bica uyu munsi ngo bajya kumwica, ahubwo ibyo twaje kubivanamo ko Kagame mu buryo kugira ngo yabuze exit yamuvana muri Congo, exit yamuvanamo ni imwe nuko we azica bari abatutsi bo muri Congo, noneho akajya ku karubanda ati ntimundebera rwose nubwo ndiyo ahubwo munshyigikire mpagarike buriya bwicanyi. Ibi yarabikoze muri za 1993 ndabyibuka cya gitero cya Robiti, kubera ko harimo zone tampo n'ibiki byose kugira ngo akirevandika, yabonye ko byamusabye koheza abakomando muri Bigogwe hariya akica abagogwe, yamara kwica abagogwe agahita yariranje no gutera iryo joro n'ubundi babikoreyemo iryo joro yatereyemo igihe bazaga bakagira hano hafi yo kubashinwa za Rulindo hariya ni naryo joro bishemo barya abagogwe. Ntabwo ushobora kunsobanura, ariko amakuru twaje kubona nuko bamwe mu bakomando twaganiriye bagiye muri iriya misiyo byakozwe na RDF kugira ngo abone impamvu bazasobanura nibaza kubabaza bati kuki mwateye kandi muri seserofe, babikora kuriya kugira ngo habe icyo kintu. Ntabwo aricyo gihe byabaye gusa, hari n'ikindi gihe byagiye biba. Bigaragara ko Kigali yo buri munsi
yemera igafata abantu ikabagira ibitambo kugira ngo igere ku nyungu kuri objectifu yaba ari intsinzi militeri cyangwa intsinzi politiki. Kuko cya gitero cya Roberti nta kuntu bari kukirevandika. Habyarimana ariko ari we muntu uhagaze neza mu buryo bwa diplomasi ko bishe amasezerano bishe seserofe bo bakora iriya bajya kwica bariya kugira ngo babishyire kuri Habyarimana. Urabyibuka neza ko Habyarimana yacanganyikiwe imiryango mpuzamahanga ikavuza induru, Habyarimana biramucanga ntacyo yari afite cyo kuvuga. Kandi kuko ibitwara bibonye ubwo urya mudamu nanone 96 ubwo madamu Albright yazaga mu Rwanda ni nabwo bishe abatutsi b'imudende. Icyo gihe bishwe none RDF. Kagame yarangije gutegura kwinjira muri Congo kera ariko atarabona icyo twakwita pretext mwinjizayo. Irya joro rya mudamu yaje i Kigali ni ryo joro bishemo barya abantu b'imudende, kandi bakomando babishe mu by'ukuri General Habyarimana we chef d'état major yabikozeho raporo, yabikozeho n'ibiganiro byinshi ko yajyanye raporo kwa Kagame amwereka ko raporo bakoze na iperereza bakoze byerekanye ko ari abantu ari aba RDF ari inkotanyi zari mu misozi hariya zakoze biriya. Kagame akamubwira ati iyo raporo shyira mu kabati. Ibi byose bikwereka ko ni umuntu buri munsi ukora wa mukino, kandi koko ntabwo ari Kagame ubikoze bwa mbere wenyine, n'umuntu bita Hitler yarabikoze. Hitler mbere uko atangiza intambara kuko yashenye umunara wa radiyo kugira ngo abone icyitwazo cyo gutangiza intambara. Buri munsi rero ni uko abigenza uriya mugabo, akaba ariyo mpamvu ngaruka nawe nkavuga nti bari abatutsi bari muri Congo cyane cyane bari abazamasisi bari aba bari ahantu bita bari abanyamurenge za Minembwe hariya bagomba kwitonda, kuko umuntu bita Paul Kagame ubu ngubu ameze nk'imbogo ikomeretse arimo arashaka ahantu yapfumurira. Ntarimo kuhabona hariya ahantu yarangije kwinjiramo, yarangije kurenga igipimo cyo kugaruka, noneho ikintu kiriho ni iki? Ayo mashaka exit aka kanya yatuma imuvana muri ya mesi yinjiyemo nuko hakwicwa abatutsi benshi. Noneho akavuga ati niyo mpamvu nari mpari rwose ndahari, ahubwo ngiye kwinjirayo rimwe mu mpe support kugira ngo ndagure iki kibazo. Ari mpamvu mvuga ngo ibi byose ugupfa kw'abatutsi bo muri Congo wabigiramo inyungu ni Paul Kagame kugira ngo abone exit mwiriya ntambara yatangije, ukabona ko yamubyara yamaze nk'ibisuzu. Urakoze cyane muvandimwe Tuyemungu. Mukanya nibeshye ku izina rya perezida w'u Burundi never ni Evariste Ndayishimiye, namwitiranyije na Jean Paul Turayishimye. Mumbabarire ababyumvise, wenda ntibabyumvise mwese, ariko ni ngombwa ko nkusora. Ni Son Excellence Monsieur le Président de la République du Burundi Evariste Ndayishimiye, ariwe bita mu magambo magufi, mu ijambo rigufi bamwita never. Mukanya tugitangira wavuze uti ikibazo cy'amoko nta nibyo koko nta kamaro gifite, ariko kiriho. Nabwo ntitugomba kwibeshya. Iyo guverinoma kuva kuri perezida wa repubulika ugaca kuba minisitiri be bariya Babizimana, ukajya kuri ba ambasaderi, ukajya New York muri conseil de securite, nta rindi jambo ibaba mu kanwa. Tutsi, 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 bagatangira disikuru tutsi, tutsi, tutsi. Yewe n'abo bita ko aribo bakoze jenoside yakorewe abatutsi, iryo jambo ryo nta kuryevita biragoye cyane. Niba bavuga ntabwo bavuga abahutu uretse Bizimana wasaze. Icyo kibazo cy'ubwoko bw'abatutsi muvandimwe Francois kirahari, kirakomeye. Ubona uhagarariye u Rwanda muri Nations Unies muri Conseil de Sécurité, ijambo yavuze wararyumvise byose ni jenoside yakorewe abatutsi muri 1994. Baramubaza bati ni kuki mfasha M23? Ni ukubera ko muri 1994 habaye jenoside. Bati murajya kwiba umutungo wa Congo. Bati ni ukubera jenoside yakorewe abatutsi. Abatutsi baragowe, reka tubivuge tugize Imana koko amoko ntabeho byaba ari byiza. Ariko rero ikibazo cy'amoko kirahari, ntitukibeshye, kuko
impamvu bakoresha basobanura igitero cya Kongo ni nacyo batangiye gukoresha kuva muri 2014, bavuga ko mu guverinoma ya Nkurunziza icyo gihe yateguraga jenoside ku batutsi b'Abarundi, Abarundi ubwabo b'Abatutsi nibo habasubije bati ariko abo Batutsi muvuga izo mbabazi mudufitiye twe tutazifitiye kuko nta kibazo dufite, abo Batutsi mwabaretse mwaturetse aho kugira ngo muduteranye na bene wacu. Ubu ngubu icyo barega u Burundi ngo baguze imihoro imipanga, baba bashaka kuvuga ya yindi ya Kabuga nawe bayigeretseho ukagira ngo kera na Kabuga ataranavuka ukagira ngo nta mihoro yabaga mu Rwanda, nta muturage w'umunyarwanda ushobotse wari ukuze utaragira umupanga cyangwa imipanga ingahe mu rugo muri Shiringitoni barayikoraga. Exactly. No kwa ntuza Shiringitoni kwa Juba Mputrasi barayikoraga na wa wundi wundi wari Kicukiro je pense kwa Ramuji Ramuji se niwe Shiringitoni iyo bitaga Rwanda ex Shiringitoni. Ok, imipanga nabo bose bataraza mu Rwanda imipanga yabagaho, icyo gikoresho cya mbere mbere y'isuka umunyarwanda yabaga afite umupanga. Ahubwo binumvikane nko naciye mu ijambo nyuma y'iperereza twakoze muri 1994 umuntu watumije imihoro myinshi cyane yari umututsi. Mukeka Edouard niwe muntu watumije imihoro myinshi cyane muri 1994 n'urya muhinde wundi ega ntabwo gukomanda imipanga ayo mihoro ntibivuga ko ushaka kwica abantu. Nkubwiye ko mu Rwanda bakoraga imipanga muri Kenya kwazi twayiguragayo, ariko muri Kenya ntabwo bakoze jenoside. Nibutse ko muri 1994 mu nama ya mbere cyangwa ya kabiri ya guverinoma nyakwigendera Bihozagara yasabye ijambo bararimuha, aravuga ati mfite proposition, ati mfite ingingo ngira ngo tuganire. Aravuga ati kubera ibintu ubwicanyi bwakozwe hakoreshejwe imipanga imihoro, ati nagira ngo dufate icyemezo cyo guca imihoro imipanga mu Rwanda burundu, mu Rwanda ntihakongere kuba imipanga. Avuga ko muri 1965 igihe ababyeyi be bicwaga cyangwa na 1996 ho hakoreshejwe imihoro, noneho birakomeza kugera muri 1994. Nibuka ko ubundi muri icyo gihe twabaga tubabaye kuko turi muri ambiance nyine y'amaraso twabonaga mu mihanda, kandi twari dufite n'abantu benshi bapfuye tubazi. Kwagira mu Faustin ntabwo yabashije kwitangira, yarasetse aragagara mu nama, araseka aramubaza ati vous êtes sérieux, aramubaza ati uri sérieux, urashaka ko abanyarwanda tubambura igikoresho basanzwe bakoresha? None se abagande nta mipanga bagira, abarundi se nta mihoro bagira, muri Tanzania nta mihoro imihoro dufite mu Rwanda se ntitibura muri Kenya? Noneho na Bizimungu ahita avuga ati ibyo iyo idemo yihorere ntayo ntitwigarukeho. Ariko cyari igitekerezo cya FPR cyabagumyemo. Iki kibazo rero cy'amoko tujye tukirega FPR, kuko FPR irashaka guteranya amoko yo muri kariya karere asanzwe deja barayashyuhije, bavuga bati aba bakoze ibi aba. None kugeza n'aho jenerali wabo avuga ati iyo tutica perezida Habyarimana Abatutsi muba mwarashize, ati heureusement, ati rwose mukwiye kudushima kuko iyo tutica perezida Habyarimana Abatutsi baba barashize. Ibisishyano bariya abantu tugomba guhora tubibarega kuko bafite akantu ka rasisme baragafite. Kongo barayirega ngo iratoteza Abatutsi, Kongo barayirega gutegura jenoside ku Batutsi, guverinoma y'u Burundi bati murashaka gukorera jenoside Abatutsi b'Abarundi. Perezida Kagame mu minsi ishize yaravuze ngo bariya bose
ngo barafatanyije ngo kubera ko bafite ikintu cya ethnic background imwe, bavugamo na South Africa na Tanzania, bashaka kuvuga le Bantu. Bariya abantu ni abarasiste, tujye duhora tubivuga, ntihakagire utubeshya ngo ngo kubera ko ubundi kurwanira amoko cyangwa kwirata n'ubwoko si byiza, c'est vrai, ntabwo bikwiye. Ariko Leta y'u Rwanda rero yagize igikoresho, nicyo irisha, nicyo ishaka gukoresha kugira ngo yivane mu bibazo ifite. Nabimenyeje ubundi rwose, noneho burundu aho ambasaderi w'u Rwanda muri muri Nations Unies ajya muri Conseil de Sécurité akavuga ikiganiro cya naracyandukuye ku mapaje hafi atanu kandi mu nyuguti ngufi, ijambo tutsi ririmo kenshi, abwira Abashinwa, abwira Abajapani, abwira izishyano. Reka dukomeze rero ikiganiro cyacu, wenda iyi ngingo nayo tube tu ariko niba ufite icyo wakongeraho wakivuga. Udafite icyo utavuze icyo wavuga kuri ino nama bo bari muri iyo ni hariya, hari ikintu abantu bagomba kumva. Kuvuga ngo jenoside yakorewe abatutsi, icyo kintu ntabwo kizakorwa kuko ntabwo bapfuye bonyine. Iki indege ikimara kugwa, ikimara kugwa abantu bapfuye bwa mbere n'abahutu, ikimara kugwa na mbere y'iraswa ry'indege barabicaga. Icyo bikwereka ko rero mu by'ukuri Abanyamerika ibi bavuga ni nk'ibyo tumaze igihe kirekire cyane tunavuga, n'iki byose batangiye kumva, cyane cyane ko wabonye ko ikintu kirimo kubashoka cyane ari iyi mesaje Blinken yerekanye aho pozisiyo ya Amerika ihagaze, ivuga ko barimo kunamira Abatutsi, Abahutu, Abatwa n'abandi banyamahanga bari mu Rwanda bazize buriya bwica. Ariyo havaho jenoside rwande, iyo ni jenoside y'abanyarwanda. Hariya twashimye Blinken, twaramushimye gusa twamugaye nanone kuko Abanyamerika bazi amateka yacu, tubagaya ko bavuga iminsi mirongo icyenda cyangwa ijana yo muri 1994 ukagira ngo niho Abanyarwanda bishwe honyine. Intambara yatangira mu kwezi kwa cumi 1990 FPR yarimbuye Abanyarwanda benshi bo mu majyaruguru principalement Abahutu. Donc ntabwo twabwira Blinken ngo ntukabivuge gutyo, ahubwo turamubwira tutivuga n'abandi ababyeyi bacu nabo bishwe kuba intambara yatangira. Niyo langaje tugomba kubabwira bakamenya ko amateka atari iminsi ijana. Naho ubundi koko kuvuga ngo bagiye kwibuka igice kimwe abandi se abapfuye se muri iriya minsi ijana bo b'Abahutu cyangwa Abatwa cyangwa imvange z'Abanyarwanda, hariya tugomba gushimira Blinken ko yaratubwira Abanyarwanda wansobanurira gute ko ibyumva bibuka abarokotse jenoside kandi hari hafitwe na FPR kivedirike FPR niyo yakoze jenoside, hari ibyumba nibo bari bahafite. Ariko uyu munsi hari ibihumbi n'ibihumbi by'inzibutso kandi nta ntambwe zahabaga habaga FPR. Nibyo tugomba kujya tubivuga, tukabivuga kandi mu magambo atagira uwo akomeretsa, kuko uvuga ko Abanyarwanda bose bafite akababaro ko bose biciwe ababo, ko tugomba kujya tubivuga mu moko yose, kuko amoko yarahari, nta muntu uzaza kutubeshya ngo nta moko wa mu Rwanda. Azaba ari kutubeshya nyine, azaba agira ngo twibagirwe abacu, ntabwo tuzabyemera. Reka tugaruke rero ku yindi nkuru ikomeye cyane, inkuru ikomeye François Mutuyemungu andangira ngo iyo nkuru uyifiteho byinshi watohuje. Iriya dosiye yo kohereza abimukira cyangwa impunzi zangiwe muri UK kuzohereza mu Rwanda, noneho haje na wa wundi uriya ndumva ari vice ministre cyangwa iki wavuze ko ngo impamvu ya mbere bagomba kohereza bariya abanyamahanga mu Rwanda ngo ni uko u Rwanda ari igihugu slightly underpopulated,
ngo ni ukuvuga ko ari gituwe na bake cyane. U Rwanda nicyo gihugu Abongereza babonye gifite abaturage bake ugereranyije n'ubwuso bw'ubuso bwarwo. Nibutse ko ubuso bw'u Rwanda ni 2,226 kilometero kare. 226,000. Kagame ejobundi yavuze ko ngo Abanyarwanda twamaze kurenga miliyoni 14. Iyo urebye no muri mu mpapuro za Leta koko ubu bigeze muri miliyoni 16,800,000. Ariko byose turabizi ko nta rusanso bakora baba bagera ku butegetsi. Twemere ko ari uko bimeze. Abasanzwe babizi les statisticiens, Banque mondiale n'ibindi bigo byose bikurikirana ikibazo cy'abaturage ku isi bashyira u Rwanda mu bihugu bitarenga 5 bituwe cyane kandi ari bito cyane. Ariko noneho Abongereza bati Abanyarwanda ni bake cyane mu Rwanda, turashaka kubongerera Abapakistani, Abayirani, Abafugani, Abayeritre n'abandi kugira ngo mubone abaturage bahagije. Mu mategeko igikorwa bari gukora dore ko jenoside nayo yagowe, ijambo jenoside rishobora gukoreshwa muri biriya ugenda ukagabanya abaturage abanyarwanda ukabacira mu mahanga, abandi ukabica, abandi ukabohereza gupfira muri Kongo. Muri icyo gihe ukavuga ngo igihugu ntigituwe, ureka tuza n'abanyamahanga. Kandi tuzi ko igishoboka ni uko bariya baragiye baratoratoranya umwe umwe, babaza CV, bakabaza buri muntu background ye, amashuri yize, ibyo azi gukora, icyo yifuza gukora, nibo bafashe. Umuturage utafite umwuga ngo ntaho azajya, hazagenda abantu bize. Ariko twamenye ko mu by'ukuri icyo batatubwira ni uko abenshi bari gushyira imbere ni abantu bigeze kuba abasirikare mu bihugu byabo. Iyo nkuru ndagira ngo ugire icyo uyitubwiraho muvandimwe François Mutiyomungu. Koza cyane uzanye ku cyo kibazo cy'abantu bavuze ngo mu Rwanda ngo ntabwo dutuwe. Mu mibare nakoze mu buso bw'u Rwanda na miliyoni 14, buri munyarwanda afite byibuze santimetero 19 kare. Santimetero 19 kare. Nkiga kuwo mu minisitiri visi minisitiri mugomba kumubwira agasubira kujya kwiga imibare akatanya no kuvuga ngo twe mu Rwanda uko tumeze uko tungana buri munyarwanda umwe tugiye kumuha tuvuzemo tugiye kugabana u Rwanda buri wese afate pari yiwe buri munyarwanda yabona santimetero kare 19 nta na metero kare irimo ntayo dufite ubona ko ni ikibazo gikomeye cyane ayo mpamvu byanasabaga ko hagomba kubaho politiki y'ububanyi n'amahanga kugira ngo abanyarwanda basohoke bajye gutura hanze bamaze kuba ntabwo twavuga ngo turi overpopulated byarenze igipimo niba se umunyarwanda afite mu mibare nakoze umunyarwanda aka kanya tugiye gutera imirwa u Rwanda muri miliyoni 14 buri munyarwanda azabonaho santimetero kare 19 nta na metero kare buri munyarwanda afite abanyarwanda bakomeye bari bazayikore barebe umuntu utiba avuga ngo ntabwo dutuwe ahubwo ikibazo ni kimwe buri nkeka ko ruriya Rwanda rundi bashaka kubaka twe tutazi izi ntambara urimo kubona Ubwongereza bwashoyemo miliyoni 360 z'amapawundi hari muri gahunda yo kugenda bagafata iziriya Kivu zombi yabona ngombwa abaturage batuye bose bakabica ariko ko izi ntambara zigenda zwica urusorongo Kongo irimo iravuga ko miliyoni 10 na zingahe zimaze gupfa ariko wareba ko abazipfiramo cyane nabo muri East nabo mu burasirazuba bikwereka ko keretse niba ari proje bafite ariko zitari izo mu Rwanda ariko ahubwo muri kiriya gihugu gishyashya ubona bo barimo gutekereza ibyo byo byashoboka nyuma yo kwica abahatuye ariko ko hari igipimo buriya kigeze kugeraho muri Kongo bakajya bica abantu ukibaza uti ese RDF irimo kwica abaturage hano noneho ni izihe mpamvu akibyo tugomba kubirebera muri ishusho y'aba ba imperialiste bo
tubona ko mu by'ukuri bafite gahunda ndende cyane, kandi iriya Kongo iriya Kivu nyine abahatuye nta mahoro bazagira tanki yakirimo iriya nani iriya mabuye y'agaciro isi yose ikeneye. Bakaba baragize imana ku muntu nka Paul Kagame ufite aba ufite utagira paruma utagira sena, aho afata abana ba rubanda akajya kubakoresha mu nyungu za imperialiste. Muri ku kibazo izi ntambara ubona zose nubwo bazaba bafite icyita rusange abatutsi, ariko ntago ari byo. Ibyo byo turabizi twebwe ko umugabo ibyarimo arashaka kugeza aba imperialiste hariya za rubaya ku mabuye y'agaciro ya muri Kivu zombi. Ibyo tukaba tubibona ko mu by'ukuri ibi byose barimo bavuga ntitureba u Rwanda ababongeza ibintu barimo ni iki ziriya Kivu na hariya amabuye y'agaciro barimo. Aka kanya ese bumvishije ko Kongo iri hafi kugera mu rukiko apo kubera amabuye y'agaciro igura ku Rwanda, nabyo ni ikindi kibazo tugiye kuzakurikirana cyane, kandi bizakunda nibajya gusaba gushaka certification y'amabuye y'agaciro burya buri mabuye aho avuye aragaragara cyane agenda yigaragaza. Iki nacyo ni ikindi nacyo tuzinjiramo tukareba, bigaragara ko Kongo irimo igenda yinjira mu buryo bwaba bwa diplomasi mu buryo ekonomike, ubona ko izi ntambara zose bazijyana icyarimwe. Ibyo se bikaba binyemeza ko ari muri wa mugambi muremure cyane w'aba imperialiste bashaka kwigarurira kiriya gihugu cya Congo. Bakaba baragize imana kuntu umukozi nka Paul Kagame washoboye kurisha ikintu cy'amoko cyo kumva ko aha azateza intambara mu izina ry'abatutsi kugira ngo agere kuri objectifu ba imperialiste bifuza. Ibyo byose tukeka ko ari aho ngaho byerekeza, ariho biganisha. Ariko igishimishije mu ibi byose ni uko ibintu tubibona tukabibonera igihe kandi tukabivugira igihe, nkeka ko bitazakunda kubera nk'uko twongeye kubivuga. Ibi byose ibinyoma birigaragaza nawe reba minisitiri muzima visi minisitiri ati u Rwanda nirwo rudatuwe mu gihe buri munyarwanda agenewe santimetero kare 19. Banyarwanda ushobora kuvuga ngo ndimo ndabeshya, mukore imibare n'abatarize matematike, nkeka ko ni matematike de base. Gufata ubuso kare bw'u Rwanda dufite kilometero kare 2027 ugabanyije 14 uhita ubona 0.00019, wajya kubigabanya urabona ko umunyarwanda agenda ubutaka butageze kuri metero kare imwe. Ibyo ni ibintu twese turimo kugenda tureba tukabona. Ibyo tukabona ko harimo akagambane kaba imperialiste, ariko bafite objectifu u Rwanda. Reka twege tukafata tugashira ntacyo bivuze. Kongo yadutera ikadusiba ku ikarita ntacyo bibabwiye. Ariko dufate urugero kuri Ukraine, reba irimo kuhaba. Ubona se abazungu bafite sentiment nta politeness, reka nta kibazo batwaye. U Rwanda narwo rero ni kimwe, bano Bongereza bamarafata u Rwanda ariko babyirebera mu marembo ya Kongo, nicyo gihugu gishyashya barimo kureba. Kuko Kongo iriya bamaze imyaka 60 n'ingahe nine yose bashaka kuyicamo kabiri byabanani. Kongo ntigeze igira independence. Kuko buriya Kongo hari ibihugu bitanu super power byashatse kuyigabana kuva mu za 60. Uyu munsi wa none rero nibyo bakigerageza, kuko uko babona umuntu nka Faci bati uyu muntu nka Faci azatuma idaze, kuko nyuma yaharya bagize bishe Patrick Lumumba bazana mu mbuto n'undi batumaga bagumya kuvoma nk'uko bashaka nta kibazo. Kubwa ba Kabila n'aba ba Kagame bayi hari nta kibazo n'undi bagumya babibona n'ibiki byose. Ariko kubwa Faci wazanye iriya programu ya ganyaganya ni ikibazo kuri bo, kuri ba imperialiste. Ibi byiza byose iyo mihanda buriya butunzi bafite nta handi buvane hariya, isi yose ivoma muri Congo. Akariko karimo arimo kubona ko u Rwanda ubona bitsiritsisaho bakarusigiriza bakarugira gute, kandi twese tubibona. Nta kindi u Rwanda niyo Congo yazikarusiba bari aba imperialiste bicyo barimo kureba ni mu marembo y'uburasirazuba bwa Congo. Abanyarwanda niyo bapfa bagashira izo ntambara mukazana zigwamo, ariko bicyo barimo bareba ni buriya butunzi buri mu burasirazuba bwa Congo, cyane cyane ko ekonomi y'isi yaguye. Bavuga ko izazamurwa na Congo kubera ko amabuye y'agaciro akenewe n'iyi myaka 25 iri imbere yose ari muri Congo. Bigaragara ko abanyarwanda ni ikiraro, ni passage banyuramo kugira ngo bagere ku butunzi bwa Congo. Urakoze cyane wa mugabo twavugaga wavuze ko u Rwanda rudatuwe ni home secretary, ubwo ni nka ministre de l'interieur witwa James Cleverly, niwe watinyutse kuvuga ko u Rwanda rudatuwe. Urumva ikinyoma cy'abanyarwanda bayobora igihugu cyacu muri iki gihe bacyanduje n'ababafasha, nubwo nabo basanzwe ari abanyabinyoma
ariko noneho birakabije. Ndagira rero ngo mbere yuko turangiza iki kiganiro, kuko isaha iri hafi yo kukirangiza, François Mutuyemungu, uhereye ku byo tumaze kuganira kuri iyi ngingo, Abanyarwanda cyane cyane abifuza impinduka mu gihugu cyacu bavugira impunzi z'Abanyarwanda n'abandi banyamahanga ariko bifuza ko bamererwa neza mu bihugu bahungiyemo cyangwa mu bihugu baturukamo, wababwira iki? Ubutumwa wabagezaho ni ubuhe? Murakoze cyane bwana ambasaderi Jean Marie Vianney. Ubutumwa bwa mbere ni ubwo kubwiriya bari abagabo ba Kigali, nibo nkunda akenshi na kenshi kwibazaho, iki gihugu bamwe bagenda bakiyoreka bakijyana ahabi, kandi ni ibintu bimaze igihe kirekire cyane kuva bafata ubutegetsi. Ni abantu bahisemo politiki yo guteza y'ubutwanyi n'amahanga, niko tuzayita, nk'uko umusaza Mpyisi yagiye abivuze. Ntabwo u Rwanda rushobora kuzatera imbere cyangwa rugira amahoro rubanye nabi n'abakongomani n'abarundi n'abatanzaniya n'abagande. Turi kubona amanuka bagera za South Africa cyangwa za Kenya bakajya kwicayo abantu, za Mozambique ari hose. Ibyo ntabwo bizakunda. Rero tukaba tuvuga ko bari abantu bose bari mu myanya ifata ibyemezo, cyane cyane nk'abari abajenerali bazi neza ko nyuma ya Kagame hazaba ubundi buzima. Wenda ntabwo bigeze bigira ku byagiye bitambuka. Hari ababonye mu mbuto ari igihanganye n'abajenerali ko byarangiye, nibo banabikoze barabizi, bagombye ko batangira kubitekereza abantu ba Kadafi ko byagiye bigenda. Barago bakigaye n'abari abajenerali n'abakoroneri cyangwa abasirikare bose bakomeye bareka Kagame bajyana muri ziriya ntambara zaba imperialiste ku nyungu z'abantu ku giti cyabo, ariko bishyirisha ubuzima bw'apana bw'abanyarwanda gusa bw'akarere mu kangaratete. Inyika ko nyuma y'ibi byose hari ikibazo kizavuka. Hari abandi banyarwanda nabo b'igika cya kabiri baba muri diaspora, burya ni nabo kibazo cyane, ubona ko bacecetse cyane ntacyo bavuga. Turamye aho ngaho ngo umufezi Erdogan azabikora, yavuga kubikora bamenye ko yamenyeye gukindura abantu bose, bategereje ko wenda yashobora kuritura, yaba ari neva i Burundi akavuka kawo, yaba ari Felix Faci muri Kongo akavuka prise de politique. Ibyo nibyo arimo gucungiraho n'aba imperialiste bafatanyije. Ibyo of course ntabwo ari ibyo wenyine, kuko nta bushobozi bifiteho, batamubwiye ngo abikure ntiyabikora. Na bino bya Habyarimana yishe, ntutekereze ko ba imperialiste batari bafitemo ukuboko. Of course niko biba bimeze, ariko tugera tukavuga tuti banyarwanda nyarwandakazi, twongere tubibutse ko abakomeza gukurikira kiringi mashini mu minsi yayo ya nyuma, turabizi neza ko amaherezo y'inzira ari mu nzu. Ndakubabwira ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza, generali batavuga, nkeka ko munsi wageze igihe nikigira bazavuga. Mwabonye ko bagatama batangiye kuvuga, ni ibintu ababwiraga nti umunsi politike diplomasi tuba turimo yatangiye kubakanda, diplomasi akarere karimo yatangiye kubakanda, bazatangira kuvuga. Ni ibi dutangiye kugenda tubona ko abantu nk'aba ngaba abagatama batangiye kuza batangira kwivamo, bati twishe Habyarimana kugira ngo abatutsi badashira, ariko yaba umugabo kuvuga ati twishe Habyarimana kugira ngo twifatire ubutegetsi. Nkaba nkeka ko navuga ngo abanyarwandakazi rero cyane cyane muri diaspora, guceceka kwanyu mubona ikibi kiba amabi asumira abanyarwanda, nkeka ko amateka hari ikintu azababaza. Kandi ibi byose tubivuga dukomeje, kubera ko tubizi ko nyuma ya Paul Kagame na FPR hari ubundi buzima. Kagame na FPR bazagenda, ariko u Rwanda n'abanyarwanda bizahoraho. Nyuma ya Kagame na FPR, u Rwanda ruzongera kubana na Congo, ruzabana n'u Burundi, ruzabana na Tanzania, tuzabana n'Abagande. Abanyarwanda bagumye kumva iki kintu, ko nyuma ya Kagame na FPR hari ubundi buzima. Abanyarwanda bagombye kubyumva. Nahamagarikiye nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza. Murakoze. Murakoze cyane. Mbere yuko turangiza ikiganiro cyacu, ndagira ngo nshisheho ka video kagufi, yewe niba amagambo ushaka ko twumva atumvikana rujye kubita, ariko nibura abatazi uwitwa Willy Class bamubone. Willy Class rero ni wa wundi muri 1992 niho yabaye minisitiri w'ububanyi n'amahanga
w'Ububiligi muri 1994 barasa Perezida Habyarimana yari ministre kugeza mu mu kwezi kwa cumi. Ndabyibuka neza kuko ayo matariki hari ahuriye n'amateka yanjye nanjye. Willy Klass rero yaje mu Rwanda mbere y'iraswa ry'indege ya Perezida Habyarimana, aje kumubwira ati gira vuba ushyireho inzego nshya z'ubutegetsi, ariko bakabwira na FPR bati nimugabanye amarere mureke inzego zijyeho. Nyuma yaho rero aho Perezida amaze kwicirwa, Ububiligi bwakoze ankete byose burabizi, aza gukora ikiganiro rero kigufi, ariko reka nshyireho amagambo make, sinzi niba ari mu Gifaransa cyangwa mu Giflama, sinibuka neza. Reka nshyireho aka kavideo turebe ko twagira icyo tugakuraho. Ni Daily Motion, ntabwo zirihera. Daily Motion yavugaga buke ni mu Giflama. Aha rero uyu mugabo niho nta nubwo ari ngombwa ko tubikomeza, ariko mwamubonye uyu yari Minafet w'Ububiligi ni 1994 ya Perezida iraswa, na nyuma yaho kugeza mu kwezi kwa cumi k'uwo mwaka. Uyu rero aherutse kuvuga icyo gihe nako niko yabivuze, nuko tubigarukaho kenshi, yaravuze ati uriya Kagame mubona ati c'est un bandit. Yavuze mbese mu magambo nk'ayo Evode yakoresheje avuga ati guverinoma ya FPR ni guverinoma y'amabandi. Uriya ministre dosiye ya Kagame arayizi, uvuga ati Perezida Kagame uriya mubona c'est un bandit. Ibyo ngibyo, mbere y'uko turangiza, wabivugaho iki? Kubona abategetsi b'abazungu b'ibihugu turimo, Ububiligi, Ubufaransa n'ahandi, ahubwo basigaye bashaka kuvuga ko ibihugu byabo ari byo byafashije ngo abakoze jenoside yakorewe abatutsi b'Ubufaransa, Ububiligi, ari byo byafashijemo abari ku butegetsi icyo gihe, kandi babizi bazi ukuri. Urakoze cyane ngo kuri iki kintu niyo nkubwira ngo ibi ni ibimenyetso by'irangira by'ingoma ya Kagame. Nk'abandi banyagitugu bose bafashwa n'aba imperialiste mu minsi yabo ya nyuma, batangira kugenda bashyira hanze amwe mu mabanga bari baragiye babikira, ukabona ko kuba yavuze kiriya kintu ati yabivuze neza ati niyo jenoside Kagame yitwaza yayigizemo uruhare, ati ni umubandi wigendera, abizi neza, wagira ngo arabizi neza ko Kagame yakozeho ubwo bubandi ku muhanda Kampala hariya, ni ibandi ryigendera. Ikibazo rero cy'u Rwanda rwagize ni ukubona igihugu cyarafashwe n'agatsiko k'abantu bahoze ari mafia mu Kampala, kandi kuko cyabigaragaje ko ari mafia mu Kampala, mwabonye ko bageze muri Kigali bamaze gufata ubutegetsi bahise berimina abantu muri FPR bari barimo batekereza bafite imirongo migari yo kuzubaka politiki y'igihugu. Kandi ko twagiye tubareba abantu nk'ababihozagara twagiye tubareba kugeza ubwo bajya gupfira za Burundi, abantu nka ba Patrick Mazimpaka twagiye tubareba, harimo abantu bagiye batekereje cyane. Ariko ya mafia uyu musaza yavuze ati n'ibanze ryigendera, ati kandi niyo jenoside yitwaza Paul Kagame yayigizemo uruhare, kandi yari mu pozisiyo nziza zo kumenya ibyabaye. Nkeka ko ari izindi mesaje zigenda ziza kandi zihabwa abacikacumu n'abanyarwanda muri rusange, ariko cyane cyane abacikacumu, kugira ngo bamenye ibyabakorewe kuri ya muntu wirwa arira ingona, ahubwo ariwe wagizemo uruhare kugira ngo niyo jenoside ibakorerwa. Kuko yabivuze neza, yagiye kure cyane ati iyo jenoside yitwaza niwe wayigizemo uruhare. Aha ngaha nkeka ko tuzakoraho ibiganiro bibyimbitse, nitubona iriya videwo yindi y'Igifaransa twazakoraho ikiganiro cyimbitse, noneho abanyarwanda bagasobanukirwa, kuko hari ibintu byinshi cyane bibitse. Mwatangiye no kubona biriya by'i New York byasinywe na Badusayidi na Bagahima Gerali, ko nabyo harimo amabanga menshi cyane batangiye kugenda baturekuriraho, kandi koko twabivuze kuva kera. Ahubwo nkeka ko ibihugu bitangiye kubona ko ibi tuba dukora kuri kwamaze kuba kwinshi cyane, nabo bitangiye kubatera isoni bagatangira kugenda
barekuza cyangwa barizinga amabanga, ariko ibi ngibi aba ari ikimenyetso cy'uko ubutegetsi batangiye kugenda baburekuza. Urakoze cyane, ndagushimiye rwose ku kiganiro cyiza utugejejeho kandi kirimo ukuri, ukuri gukomeye cyane Abanyarwanda bakeneye kumva kenshi. Mbere y'uko rero dufunga studio, nagira ngo nibutse kiriya kinyoma cya guverinoma y'u Rwanda cyavuzwe na Minubumwe Jean Damascene Bizimana, wabeshye agatangira kuvuga ibya gicanda ari uko bumvise nabitanzeho ikiganiro hari hashize iminsi ibiri cyangwa itatu, ntazi ikiganiro, ntazi n'ubuhamya by'ukuntu Kagame wari ukiri inyeshyamba wayoboraga FPR yuhuye umwamikazi Gicanda kugira ngo atahe abe igitambo apfire muri jenoside Kagame yateguraga, yicwe Kagame kuko yari azi ko bagiye kurasa indege ya perezida Habyarimana. Ikimenyimenyi ni uko n'uriya mujenerali yabisubiyemo avuga ati iyo tutamwica nta mututsi warasigaye ku isi. Iki ni ikintu gikomeye, tujya twumva amakuru aturuka mu Rwanda tugerageze no kuyagereranya n'ibibera hanze, twibaze tuti ni kuki basuye imva ya Gicanda bakavuga n'ariya magambo yose yo kugerageza kugaragaza no guhisha ukuri, babeshya ngo Ababiligi, baravuze ngo Ababiligi ngo nibo bicishije umwamikazi Gicanda ngo kubera ko batamuhaye visa. Icyo daboro ntabwo ari cyo, ntabwo Ababiligi bamwimye visa, ahubwo Paul Kagame yamutegetse gutaha ngo kugira ngo nadataha itazagaragara nabi, ntabwo ari Ababiligi. Niyo baba baramwimye visa kandi ntabwo baba baramwicishije muri jenoside, kuko ntabwo abasaba viza bose mu Bubiligi bayihabwa, ariko umwamikazi Gicanda iteka yasabaga viza barayimuhaga. Iriya barwa rero Jean Damascene Bizimana avuga yerekanye ikintu cy'igifotokopi, iriya ni ikinyoma, ntabwo yamwimaga viza ahubwo yamumenyeshaga ko periode yahawe viza igomba kurangiriraho ni mu kwezi kwa kabiri k'ukwezi kwa umwaka na kwa 1994. Batari ko tuguhaye igihe kugira ngo witegure, ariko ubwo deje yari yarakoze apel aho yarasabye kongera guhabwa indi viza nk'uko n'ubundi bigenda iteka. Ya mbere arayiguha igihe cyarangira wasabye ko kizageraho bakaba bakongerera, nk'uko rero byagenze. Ntabwo ari Ababiligi batumye Gicanda yicwa, biriya ni n'amatakira ngo ya Kagame umuhungu we utarabashije kugira icyo akora kugira ngo akize nyina wabo, kandi yarabifitiye ubushobozi. Reka turekere aho iyo ngingo siyo twagombaga kwiga uyu munsi, ariko byari ngombwa cyane. Hari ikindi natanzeho ikiganiro mvuga ubuzima bwa Musenyeri Gahamanyi n'ukuntu Paul Kagame yamutoteje, cyo ntabwo bakigarutseho. Ntegereje ko Bizimana abeshya akavuga ko ibyo navuze atari ukuri kandi nari mbihagazeho. Murakoze cyane Muvandimwe François mutuye mu Ngorero. Ubwo naho ubutaha nizeye rwose ko abantu iki kiganiro bagishimye, kandi niba batagishimye batubwire tuzongere igihe kugira ngo tukiganireho twitonze tutihutishwa n'igihe, batwumve kandi kuko hano mu Bufaransa ubungubu ibaye saa tanu z'ijoro. François nawe yagiye mu makarito arananiwe, naho ubutaha rwose ibiganiro nk'ibi ni byiza kuko bituma n'amateka ataravuzwe mbere tuyagarukaho. Nk'uko François rero mutuye mu ngo abivuze, kiriya kiganiro icyo biri class yatanze avuga ko Kagame ari ibandi, nzagishaka cyose noneho tuzakiganireho dufite umwanya uhagije kugira nyine ngo tubibyaze amateka nyayo. Amateka nayo uriya yari minafeti w'Umubiligi, ntabwo yari interahamwe nk'uko babivuga, ntabwo yari iki icyo ari cyo cyose yabivuze
akurikije ibyo azi nka minisitiri w'ububanyi n'amahanga w'umubiligi. Murakoze cyane rero bavandimwe, tubashimiye kuba mwakurikiye iki kiganiro. Bose bose mukomere, kandi twese tumererwe neza muri mugoroba. Thank you so much. Murakoze cyane.